Bene data mwese mukurikiye ivugabutumwa ubutumwa buhesha ubugingo ku murongo w'ivugabutumwa rya YouTube yitwa Imana Ishimwe Clarisse, ndabaramukije. Mugira amahoro n'umugisha w'Imana Data wa twese. Dushimiye Uwiteka Imana iduhaye umunsi mwiza nk'impano. Twebwe tugiye kuryama twiragiza Imana, tugategereza ko Imana iri budusarure cyangwa abamarayika bari buturinde bugacya duhumeka umwuka w'abazima. Imana ishimwe. Nyibara kubaramutsa mwese aba ku migabane yose y'isi, ndagira ngo mbashimire ko mbona abantu tubana uko inyigisho itambutse. Yego ndi mwitangira ryo kubwiriza ubutumwa bwiza ku rwego rw'isi, ariko ndagira ngo mbashimire ko ntaribona ndi jyenyine. Imana y'amahoro ibampera umugisha mwinshi cyane. Hanyuma rero tumaze iminsi dukora ivugabutumwa, ariko natekereje ko ari byiza kubararikira abashyitsi, abakozi b'Imana, ababwiriza butumwa akazi, bagenzi banjye. None ndagira ngo mbahe ikaze. Nkuko mubibona bari hano iburyo bwanjye, n'abarimukazi nabo muri ADPR. Yewe nababwiye ko ndi umwarimukazi muri ADPR, itorero rya Biryogo, paruwasi ya Muhima, ururembo rwa Kigali, niho mbarizwa. Hanyuma mbahaye ikaze nk'abantu bakuru, nka bene data Imana yahamagariye umurimo. Ngaho nimwivuge mwibwira abaduteze amatwi bose. Imana ibahe umugisha. Amen. Yesu ashimwe. Bene data, nejejwe n'Imana mu mutima wanjye no kuba hano, kuko impamvu itumye duhari niyo kubwiriza ubutumwa bwiza bukiza, buruhura, bubohora. Amazina yanjye nitwa Nyiramukiza Betty, ndi mwarimu mu itorero rya Kacyiru, umudugudu ukoresha indimi z'amahanga international. Niwo Imana yanshyizemo, niwo nkoreramo umurimo w'Imana. Imana iduhana umugisha, mugubwe neza. Yego. Urakoze cyane mwarimu Clarisse, wagize neza kudutumira kuri uyu murongo w'ivugabutumwa. Ni Mukase Prudentienne. Njye abantu bamaze kumenyera cyane ku masheni menshi y'ivugabutumwa guturuka hariya i Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Asante sana ko natwe rwose kuri uyu murongo w'ivugabutumwa Imana Ishimwe Clarisse bahaye ikaze n'umutima wanjye wose. Kandi ntashidikanya ko bene data bazadukurikira bose ba hafi na kure bari bufashwe n'ijambo ry'Imana tugiye kubabwiriza. Hanyuma reka tubanze dushime Imana kugira ngo Imana ibane natwe muri iki kiganiro kandi idufashe. Mwarimu Nyiramukiza Betty atuyobore mu isengesho. Uri data wa twese mwiza, uri inshuti yacu ya bugufi, tugushimiye ko uri kumwe natwe. Ni wowe tangiriro ukaba n'iherezo, nta wakubanjirije nta n'uzaguheruka. Uyu mwanya mwiza rero turasenze kugira ngo uze uwubemo. Turakuraritse nk'uko n'ubundi usanzwe ubana natwe, wongere kubana natwe, kandi ibi tugiye kuvuga ni ibyawe. Duciye bugufi cyane cyane, izina ryawe rishyirwe hejuru. Umugisha umuntu wese ugiye gukurikirana iki kiganiro kirimo ijambo ry'Imana. Ubwami bw'Imana buze, icyo ushaka mwami kiba ari cyo kiba. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Ikaze mwarimu Prudentienne kuyobora ivugabutumwa tugiye gukora. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Uyu ni umwanya mwiza Imana iduhaye kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Njya nkunda kubivuga kenshi ngo ikoranabuhanga ryaraje, mu kanya tugiye gufata Bibiliya zacu, ariko kandi ndabizi neza ko no muri za telefoni tugendana naho dufite za Bibiliya. Umuntu aho yaba yicaye mu kazi ke, mu mirimo ye ya buri munsi, turaza gusangira ijambo ry'Imana ariko tureba muri Bibiliya zacu. Ndagira ngo bavuga butumwa bwiza akazi tubanze turirimbe. Njya nkunda kuririmba. Ndagira ngo tubanze turirimbe.
indirimbo y'151 tugiye kubaririmbira rero avuga butumwa bwiza akazi tugiye kubaririmbira abantu bose kandi indirimbo ni nziza na Dawidi yajyaga acuranga akaririmba imyuka mibi gahunga utega amatwi iyi ndirimbo tugiye kuririmba wumva ubutumwa bwiza bukomeza umutima bukubaka burimo indirimbo y'150 urayizi mwari mukararirimba ndayizi neza mu ijwi nsi indirimbo neza cyane Beti urayizi ndayizi turajya tureba igira amajwi abiri ariko jewe murayiririmba muryage yego turakugendera nta kibazo ari ijwi rivuga ngo Yesu arusha iryo ni ryo oya turayiririmba mu ijwi rivuga ngo Yesu arusha abandi bose kudukunda arutukwa abavandimwe bakundana ubwo rero murantega amatwi tubigendera aha urayizi mu mutwe ino tugende rero nigeze kubatisha Yesu arusha abandi bose kudukunda arutukwa abavandimwe bakundana nawe izindi nshuti zacu zaduhararuka zose Yesu ntabwo ahemukira abakunda nawe izindi nshuti zacu zaduhararuka zose Yesu ntabwo ahemukira abakunda n'iki gihesha ubugingo budashira sukumenya Yesu wacu udukunda twarazimiye nk'intama y'isaradushakashaka atubonye twinjiza ubwo mu rugo rwe twarazimiye nk'intama y'isaradushakashaka atubonye twinjiza ubwo mu rugo rwe tumumenye kwari inshuti yishimira kuduha imigisha yose n'imbabazi imitima yacu ikunda kumvira iyo nshuti yacu no kumwizigira cyane tudatinya imitima yacu ikunda kumvira iyo nshuti yacu no kumwizigira cyane tudatinya yo kandi ibyaha byacu byari bikabije Yesu aterwa n'urukundo kudupfira nibyo bituneshereza nibyo biturinda ibibi tukayoboka ya nzira igeriwe nibyo bituneshereza nibyo biturinda ibibi tukayoboka ya nzira igeriwe amen mujye muyiririmba muri iri jwi murumva ko ari ryo riryoshye cyane ndagira ngo dusangire ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 55 turafata Bibiliya zacu dusangire ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 55 n'umurongo wa 13 abafite Bibiliya zo hambere bari busange ari umurongo wa 12 ndagira ngo twihute rero nk'abavuga butumwa bwiza mwumvise ariko impamvu mwamenye impamvu nongeraho abavuga butumwa bwiza mwakumvise ako kantu ntabwo mwari mwakamenye isi gwije abavuga butumwa ariko butari bwiza yego isi gwije abavuga butumva abagore bavuga ubutumwa hanze aha ni benshi abagabo n'abasore umva mana yanjye abantu barahagurutse ariko abavuga ubutumwa bwiza ni bake kuko ubutumwa bwose si bwiza mwakumvise ako kantu murize mwebwe muba bavuga butumwa bwiza yego murakoze cyane reka dusangire rero iryo jambo ry'Imana dusangaho
Zaburi ya 55 n'umurongo wa 13 haravuga ngo si umwanzi wantutse mba narabashije kwihangana. Namwe niko handitse. Cyangwa wanyangaga si we wanyirase hejuru mba naramwihisha. Ahubwo ni wowe uwo duhwanye, uwo twagendanaga, inshuti yanjye y'amagara, twaganiraga tunezerewe tukagendagendana n'iteraniro mu nzu y'Imana. Birakomeye iri jambo. Wumve Bibiliya zanyu tuganire kuri iri jambo. Turirimbye indirimbo ivuga ngo Yesu arusha abandi bose kudukunda, aruta uko abavandimwe bakundana, cyo bita sanginite, abantu bahuje amaraso. Kwa so na nyoko nicyo bita sanginite, abantu muhuje amaraso. Yego, ADN yanyu bapima bagasangira huye. Abo bantu rwa rukundo rwabo Yesu ngo arusha, arabarusha uko bakunda. Uko bagukunda Yesu we arabarenza, aruta uko abavandimwe bagira gute bakundana. Ariko iki kintu mu giteke ntihari imiryango sibana iryana ko mutanyikiriza, kandi abantu bose barasosorotse ahantu hamwe. Barasosorotse ahantu hamwe ariko ugasanga barangana bakanicana. Niba ibyo bibaho rero Yesu warusha abandi bose kudukunda, aruta uko abavandimwe bakundana. Kandi abantu barabyumva. Naho izindi nshuti zacu zose zaduhararukwa na Beti, niba hari abantu bakundwa cyane, ndi muri 5 ba mbere. Niba hari n'abantu bangwa cyane, ndi muri 5 ba mbere. Ntabwo nzi ko icyo mvuze mu cyumvise. Reka mbwire abari imbere yanjye uratubaye makuru meza. Kuki ndi mu bantu bakundwa cyane nkaba no mu bangwa cyane? Hari umuntu waduciriye umugani aratubwira ngo burya iciyo ni cyumvira umunyu mu mbeba. Aratubwira ngo iciyo ni cyumvira umunyu mu mbeba. Bishatse kuvuga iki? Ko muri abagore ntabwo mbatutse, Bibiliya ivuga umugore, umudamu, misizi nibyo twigira nyine mu zindi ndimi. Ariko Bibiliya ivuga umugore. Yego. Ariko iyo wese umuntu umugore mwajya mu mirye. Ariko ubundi Bibiliya ivuga umugore. Sibyo bagabo mwese muri aha. Bibiliya ivuga umugore. Nubwo muri abagore mwavuka imyaka mumaze muvutse, mwari mwabonaho ikiyoni kiba umunyu wawanika hanze kikawutwara? Ndagira umunsubize cyane. Hari uwo ikiyoni cyari kiba umunyu? Aba bantu ko batasubiza. Yewe rwose ntabwo ndabona. Murimo kubitekerezaho, mureko hari igihe cyawujyanye. Umunyu ba mu gikoni ntabwo cyawujyanye. Uwushyize hanze se cyawujyanye. Oya, ni cyawiteza. Umunyu urimo ubutangarwa ntabwo cyapfa kufa. None se n'ikiyoni. Kugira ngo rero cyumve uburyohe bw'umunyu, ikintu cyuhanga. Kugira ngo cyumve uburyohe bw'umunyu, imbere ibana n'abantu mu nzu. Ikarya ibiryo byagiye mu munyu. Wishe imbeba ukayirambika hanze, yamara iminota ikiyoni kiba kiraho hafi, kirayijyana, kiraza kikayitwara. Tubwire. Ugiye mu nzu mva bwarimo guke. Iyo yishe ukayishyira hariya usubira mu nzu, usubiye hanze gato usanga kirya, ntumenya aho giturutse. Muri make gikunda imbeba. Nari nzi ipusi ko ari data we. Ngiye kubabwira uburyo ikiyoni cyumvira umunyu mu mbeba. Bisanije n'ibyo narimo. Yego. Noneho rero nticyakwiba umunyu wanitse, ariko kuko imbeba ibana n'abaturage.
ikarya ibiryo byagiye mu myakiriye niho cyumvira uburyohe yego se buryo umunyu uri mu mbeba uturuka mu byiba none yariye byacu umva di uduharage mu Nagira ngo nkono Imana yarawuyiremanye uduharage washyizemo umunyu imbeba ntiturya inkono y'inyama washyizemo umunyu gato utapfundikiye gushyireho n'amabuye twe twashyiraho n'amabuye mu rugo hejuru y'inkono washyiragaho n'ibuye kugira ngo imbeba itaza kugira gute inkono y'ibumba ubwo n'isafuriya washyiragaho ibuye kugira ngo umufuniko imbeba itaza kuwusunika iyo rero iriye imbeba ikiyone kiriye imbeba niho cyumvira iki umunyu yego bishatse kuvuga iki umuntu ashobora kugukunda cyane bitewe n'ibyo uvuga yego munyumve mwese abanteze amatwi buriya Bibiliya iravuga ngo umupfapfa umumenyera ku magambo avuga n'umunyabwenge ukamumenyera ku magambo avuga yego iyo umuntu ataravuga acecetse atya bimeze nka wa munyu washyira hari ikiyoni n'ikiwurya ariko iyo uvuze ni nka yambe gushyize hariya nibwo umenya ibiturutse mu muntu kumva ko biryoshye sibyo disi we umuntu ashobora kugukunda rero akagukundira ibyo urimo kuvuga kumva biraryoshye nk'umunyu ariko utaravuga njye nigeze kujya kubwiriza ubutumwa ahantu mpageze bati umwigisha dufite n'uyu mbona abantu bameze baryo nari akantu gato rero ariko mwarimu kararisahura uyu mwarimu twarabanye cyane ahari mana yanjye sinzi ntabwo turaba twishyize hejuru turi mu bambe ariko hari abandi uzi turi abakobwa ba mbere muri ADPR bahawe inshingano z'ubuvugabutumwa turi abakobwa ndabeshya ndumva nibuka ko ngewe navuye mu majyepfo ndi mwarimu kazi w'umukobwa kuko nge nahawe ubwiriza butumwa mfite imyaka 20 muri 70 ingahe muri 98 urumva yandusha umwaka umwe ngewe ni 9 bamuhaga abagore abagore bo barahari buretse gatoya yego abakobwa batarashaka turimo niyo babuhaga umukobwa babuhaga umuntu byayobeye uwababona byabaga byarabiyobeye ahubwo babihaga umuhamagaro. abakobwa bakuze bagize imyaka myinshi ku buryo idini ririmo kwitegereza rikabona ko nta kintu nta bizamugusha cyabarangaza n'uw'icyenda na 7 n'umunani nge nkaba 9 twari udukobwa duto tunanutse w'Imana yaduteye hanyuma rero koko tukiri aho ninjye wabanje mu mujyi wa Kigali nge mukobwa wenyine hanyuma nawe uza uhansanga uvura umwarimu kazi uturutse mu cyahoze ari Rutongo kera aha rero muri turi udukobwa baragusengera umugore se murabejo bundi jewe muranduta cyane sinabona inkweto zanyu sibyo twirata ni mwe kweze shotoye nawe araje nanyihorere jewe muranduta I know ndabyemera turabizi twazengurukaga igihugu cy'u Rwanda bati murebe udukobwa disi tuvuga butumwa kandi n'ubu turakomeje kirisitu namubwiye ko ntazamuca inyuma nta kindi dushobora gupfa nta kindi wapfa na kirisitu muri uru rugendo keretse kumuca inyuma ijambo mvuze muraryumvise ndavuga aba banteze amatwi baryumvise aba bantu banteze amatwi isi yose kirisitu nutamuca inyuma muri uru rugendo muzakomezanya hareruya umugabo mwiza uyu musore rwose ntabwo dukwiye kumuca inyuma hari aho najya kubwiriza ubutumwa bwiza kubera nari akantu nkanjye usatuyemo kangahe mwari murabizi kumuyaga rwose washoboraga kumpa ifutu ukangezaho ngiye nagombye kugira nari akantu hari naho nagiye kuyobora abakristo baranyanga bataba akantu ntikatuyobora ariko cyari ikiyoni kitararya umunyu kitararya imbeba yamaye mwawe kiwureba gusa ariko none kiwureba gusa kitaramenya uburyohe bwawo di ntugasuzugura umuntu ntubuzi ibimurimo yego twagiye hari aho kenshi inshuro nyinshi najya kubwiriza ubutumwa bwiza abantumiye bo babaga banzi biri muri ngewe babizi ariko abo mpasanze bati ngaho rero
twumva wenda ari umukobwa w'igitimbiri hari umugore w'igitimbiri kudingisa disi we ufite ibizigira ugize gute ako bareba ko kantu kicaye kuri aritari kagiye kubabwiriza kabona ko rwose bamefize hari n'abasohokaga bakwisohokera nkabibona mwuka w'Imana akanyereka ko mu mitima yabo batanyakiriye ubwo ni wamunyurambitse hariya ikiyoni kitatwara ariko igihe cyo kwigisha Imana ikanyesitara haleluya amen abari hanze habona barimo kwinjira yego habona abantu bateza amatwi ibyo kurya niho navuze ngo kwangwa cyane no gukundwa cyane yego byarangiza ijambo ry'Imana umwigisha burya agabana n'uwo yigisha kumva nanjye ndimo ndafashwa kumva birimo birazamuka bigira gute hanyuma tukabigendanamo abantu bashobora kugukunda rwose bakumva batura aho utuye ariko bajya kukwanga umuntu akakwangisha n'abatari bakuzi ntabwo nzi ko icyo mvuze mu cyumvise umuntu ashobora kukwanga ubwe akanakwangisha n'undi muntu uyu muvugabutumwa ari icyigisho cye numvise yatambukije ku shene yawe y'ivugabutumwa avuga ibyo kwa Yosefu n'abagenzi be avuga ati abantu bashobora kukwanga bakanakuvuga mwari wabwirije neza icyo gihe bavuze ngo hapfuye ihene ariko Yosefu ni muzima haleluya amen racyumvise rufashije ati humura hapfuye ihene hapfuye ihene Rubeni ati rwose ati akana twe ukica icyakora tukagurishe twica itungo tugira hapfuye ihene hapfuye ihene disi we umuntu ashobora kugusiba akaguhamba agateraho n'utuwo hari igituro cya Prudentienne hari igituro cya Clarisse ariko nta mukiranutsi upfa yego nka karungu mu maho niko umukunzi wajya neza ati mu bakobwa agati kitwa karungu aho kameza amaho agapfukirana ukataza kagakomeza kakayanyuramo hakazamuka gutya nka karungu mu mahwa niko Yesu arusha abandi bose kudukunda narimo mvuga ku rukundo rw'abantu abavandimwe cyangwa n'izindi nshuti uburyo dukundwa cyane ubu naha turimo kubwiriza turi bubona amakomenti yego turi bubona amakomenti mwabwirije neza mwagize gute ariko hirya tuzumve n'abatuvuga nabi ibyo ni ibintu muri societe ariko ijuru Imana dukorera birakwiye neza kwitubona mu murongo yumva ishaka kuko Kristo arusha abandi bose kudukunda akaruta uko abavandimwe bakundana naho izindi nshuti zacu zaduhararukwa Yesu ntashobora guhemukira uwakunda bavuga butumwa bwiza umuntu iyo mugiranye ikibazo arakwandukura ndabeshya abaduteze amatwi cyo bita kwandukura na nimero yawe akayisiba muri telefone nk'ikimenyetso cy'uko yakwandukuye ariko Kristo iyo uteshutse gato ikimenyetso cy'uko ari inshuti nziza inambana natwe yego yibuka ko twigeze kugirana ibihe byiza haleluya yibuka atari uyu muntu nubwo agize intege nke mu rukundo ariko hari igihe twabaye agati gakubiranye akibuka ko kana akagutegereza haleluya akagutegereza ntarugukureho mu gihe inshuti yawe yo mupfubiranye ku kantu gatoya kwandukura mwegere ngo umusabe imbabazi ahari karasera gushyiramo nta gusubiza muri ya yindi ya mbere ntabwo nzi ko icyo mvuze mu cyumvise abantu banteze amatwi bimvuga barabyumva ndagira ngo mbabwire urukundo Yesu akunda abantu be ko rutandukanye n'urw'abaturage dukunda hanyuma tugiye muri iri jambo rero twari muri ya ndirimbo y'151 ariko irasa n'iri jambo si umwanzi wantutse mwari si umwanzi wagututse
uba warabigenje ute? Mba narabashije kwihangana. Umwanzi se n'ubundi abasanzwe ari umwanzi wawe, nta cyiza cyamuturukaho, nta cyiza cyamuturukaho. Yego, yego. harongera akavuga ngo cyangwa uwanyangaga si we wanyirase hejuru. Muri cya gihe nahuraga n'ibibazo, mu ntega amatwi neza, si umwanzi wantutse mba narabashije kumwihanganira, kuko n'ubundi duturanye utankunda, tubana utankunda, ndabizi ko uri umwanzi wanjye no kunyica wanyica. Cyangwa si uwanyangaga si we wanyirase hejuru. Igihe banyirukana mu kazi ni urugero, igihe uburwayi burambye bwari bungezeho, ntabwo ari wa wundi dusanzwe twangana si we wanyirase hejuru. Mutega amatwi iri jambo, ndagira ngo mvuge rimwe mwumve kabiri. Les evangelistes, si umwanzi, ntabwo ari umwanzi wantutse. Kuntuka kwe n'ubundi asanzwe antuka, naba mpari naba ntahari arantuka. Si n'uwanyangaga, ntabwo ari we wanyishimye hejuru. Urya munsi mpura n'ikigeragezo, ntabwo ari uwo. Bibiliya igiye kutubwira uwabidukoreye, ahubwo uwatwishimye hejuru. Yego, mba naramwihishe wa wundi wanyangaga, mba naranamwihishe. Reka burya wanamwihisha ntakubone, ugumye iwawe se nawe akagumira, yagukura, ntugende iwe. Yego, muranyumva neza bene data, turi kumwe dusangiye ijambo ry'Imana. 14 haravuga ngo ahubwo, muhatunge maso, ahubwo. Ijambo ahubwo ni Ikinyarwanda. Ahubwo ni wowe uwo duhwanye, wowe mwarimu Kararisa twavuganye ubutumwa, uyu mugore twavuganye ubutumwa, kugeza ubwo mbwiriza ahantu bakampobera bazi ko ari Kararisa bahobeye. Yabwiriza ahantu kuri radio bakamuhamagara bati Prudence, bati disi watubwirije neza, kugeza ubwo batwitiranye. Ntabwo twarikundanaga cyane. Ahubwo ni wowe, yewe data we, uwo duhwanye, uwo twagendanaga, inshuti yanjye y'amagara, monentine, ni wowe uwo duhwanye. Twaganiraga tunezerewe, turi kumwe tukumva gutandukana biranze. Ya nshuti yawe y'amagara wita ngo ni agati gakubiranye. Yego, nigeze mbwiriza abantu kuri rimwe mbabwira uburyo umuntu agira ibyumba 4, n'ingaruka nzayibabwira. Ariko mu byumba 4 biri mu mutima w'umuntu harimo ikibitsemo ibintu abantu batazi, ariko wazi kiri discretion, kibanga. Ushobora kubana n'umuntu akwereka muzitsa iryinyo rya nyuma, ariko icyo cyumba abitsemo kuzakurangiza. Ntabwo nzi ko icyo mvuze mu cyumvise bibaho cyangwa ntibyoroshye cyane cyane muri iyi minsi. Uwo twagendanaga, inshuti yanjye y'amagara, twaganiraga tunezerewe, twagendagendanaga mu iteraniro. Yego, tunezerewe, tukagendana mu nzu, uwo twasangiye igaburo rye niwe unteye icyuma. Yesu arusha abandi bose kudukunda. Naje kukurangira inshuti iruta izindi zose zirakubeshya, ziragushuka. Bana n'abantu kuko ari itegeko ry'Umwana, ubakorera ibyiza kuko itegeko ritandukanye n'ibwiriza. Yego, iyo ikintu cyabaye itegeko kinakurikizwa hazaho n'ibihano. Bibiliya iravuga ngo mutegetswe gukunda n'abanzi banyu. Ubwo ntago ikiduhendahenda rero. Ibi nabyo mbibwira abankurikiye. Bana n'abantu ubakorera ibyiza nk'ubikoreye Kristo kubw'itegeko ry'Umwana, ariko ntibatume wimura inshuti yitwa Kristo.
yego ntibatume inshuti yitwa Kristo yimura. N'izindi magambo murabona urukundo rw'iki gihe rumeze rute hagati y'abana b'Imana, hagati y'abavuga butumwa bwiza, hagati y'abakozi b'Imana. Mubona bisabite ko namwe muri abavuga butumwa bwiza mukurikije iri jambo, si umwanzi wantutse. Mwarimu Beya, ubona bisabite? Murakoze, iri jambo rirakomeye. Si umwanzi wantutse. Dawidi iri jambo arivuga yarivuze bitewe na situation yari yaranyuzemo cyangwa ibihe bigora umutima yari yaranyuzemo, kandi koko muri abakozi b'Imana dukoranye umurimo, reka mvuge ngo tunabana neza, kuko iri jambo turi kurivuga kuko ubundi umwanzi wacu dufite ni Satani, ariko Satani agira abanyuramo. Icyo cyo twese turakizi, si umwanzi wantutse rero. Umwanzi iri jambo rirakomeye. Iri jambo rirakomeye. Warumbajije ngo urukundo ruhagaze gute, reka nsubize wenda icyo warumbajije. Uyu murimo w'Imana, ubundi nge ninjira muri uyu murimo nababwira yuko muranduta cyane kandi ndabubaha. Imana yarabahamagaye, ariko nanjye mu myaka yanjye mfite mike yampamagaye mu gihe cyanjye. Mpamagara ndi umukobwa mwarimu kazi muri uyu mujyi, nkorera Imana uko nari mbishoboye, ariko nakijijwe nanone ndi mu murimo mbona abantu bagira urukundo. Umuntu arwara abantu bakamusura bakamusengera, ukabona abantu barakundana, nta muntu wagira ikibazo muri bagenzi be. Kandi na Bibiliya hari aho itanga imugura ivuga ngo mugire rwa rukundo rwa mbere. Urukundo rero ukuntu rumeze rwarakonje, reka mvunaguye mbona rwarakonje, kuko no muri Timoteyo wa 2:3 harandika ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka azaba ibihe birushye, abantu bazaba bikunda birarira barikunda. Rero turebye no muri uyu murimo dukora dusanga rwose kwikunda birahari, urukundo rwarakonje. Dawidi rero avugira ijambo ati si umwanzi wantutse ahubwo ni wowe. Yari afite umwanzi umugendaho umugerageza. Muribuka ko Dawidi aya magambo yanayavuze, hari n'igihe ngo yakatiye mu rugo rw'uwitwaga Abimeleki. Ahageze ati se nta mitsima ihari? Bati irahari, ariko niyo abantu badaheruka mu rugo. Ati se nanjye ko naherukayo mwanyihera tobora. Hari imitsima yejejwe. Oya ndivugira iby'ibisiba yejejwe yire. Dawidi aravuga ati iyi mitsima munyihereho n'urejejwe, nanjye simperuka mu rugo. Maze iminsi 3 nta mugore mperukana nawe, kuko Dawidi niko yavuze. Aravuga ati none se ahubwo nta n'inkota ihari ngo mume? Bati irahari yandi ya Goliyati. Ya yindi wamwicishije. Ya yindi wamwicishije. Ati ntayirutiyo. Bati ntayirutiyo. Ariko noneho kandi mu cyumba kerike pare hari umugabo witwaga Dowegi. Kanivugirege kuri Dowegi. Dowegi akajya atega amatwi akumva ibintu bari kuvuga. Dawidi arimo aribariza iby'inkota abaza n'iby'imitsima. Dowegi ahita yiruka ajya gutanga ripoti kwa Sawuli. Ati muzi ibyo kwa Abimeleki? Ati yahaye Dawidi imitsima yeshejwe na ya nkota yayimuhaye. Sawuli ati kwa Abimeleki babikoze? Ati babikoze. Dawidi ati muri mwese twari turi kujamura ngo si umwanzi wagize uhanutse. Aravuga ati muri mwese ninde wajya kunyicira abantu bo kwa Abimeleki? Abantu bose batireka reka, Abimeleki ni umutambyi, ntitwaramburira amaboko uw'Imana yasize amavuta. Reka ni umutambyi. Abasirikare wa Sawuli barabitinya. Ahita yibwira Dowegi ati Dowegi ubundi ni nawe uzanya aya makuru, wagiye ukamwica? Ati ndi tayari genda murangiza. Abarirutse aragiye agiye ku mutambyi Abimeleki arabishe. Harokoka kana kamwe kariruka gakurikira Dawidi mu ishyamba aho yahungiye. Dawidi akabonye, haleluya, arakabwira ngo humura, gumana nanjye ntacyo uzaba. Uhiga ubugingo bwawe ni uhiga n'ubwanjye. Nubana nanjye ntacyo uzaba. Muri make unubana na Yesu ntacyo uzaba. Abaguhiga nubwo bababeshe, gumana na Yesu. Dawidi rero niwe yavuga n'aya magambo, aravuga ngo si umwanzi wantutse ahubwo ni wa wundi
yego inshuti magara Dowegi uwo tugendana hari ba Dowegi rero ubu n'ubu tuvuga barahari ugenda avuga ati ariko bavuye hedi bari Dowegi arahari pe Dowegi rero aba yihishe kandi rero dore ikibazo cya Dowegi bavandimwe bakoze Dowegi iyo twiyirije nawe ariyiriza kandi ari mu nkuru ari muri Dowegi nyine rero bavandimwe si umwanzi wantutse ahubwo ni wa wundi Dawidi aya magambo yayavuze ntawe afite ibyo yanyuzemo afite igikomere ukuntu Sawuli yashatse kumwica yo byari ibintu bikomeye ndumva nasubiza iki kibazo umukozi w'Imana umbajije urakoze cyane mwari kandi ngo urukundo rwarakonje rurahari uranejeje cyane ba Dowegi nabo tubana mu nzu y'Imana Dowegi ubasha gusumira abatambyi b'Uwiteka kabica akabaramburira amaboko barasizwe amavuta Dowegi c'est grave Dowegi sumwanzi icyo nashatse kuvuga icyo nashatse kubwiriza ubutumwa bwiza isi yose muri rusange ni ukugira ngo tumenye inshuti dufite iruta izindi kugira ngo izindi zitadukereza zitatumenera amavuta tutazisitaraho kandi ubwo mbwira abandi namwe turi kumwe ndetse nanjye iri jambo dufite ba Dowegi badukomerekeje dufite za nshuti zagiye zidukunda ubutatu tutagifite dufite abarimo kutuvuga uko babyumva twagendanaga mu nzu y'Imana twabanye nawe urabafite wowe mbwiriza ubutumwa bwiza wowe turi kumwe kuri uyu murongo w'ivugabutumwa ariko nagira ngo nkubwire akantu gakomeye cyane arusha abandi bose ikomeze kuri uwo nawe wari waratakaye ari umuntu duherutse kuganira wamubwirije ubutumwa bwiza niwe wahindukiye amukorera ibintu bibi bituma agakiza kareka ati uwambwirije se ko nkoreye ibi reka mureke nkareke namubwiye ntoya kuba yarakubwirije agahindukira agahinduka ntaho bihuriye tweretswe Kristo njyewe icyo wanyeretse nkagishima nicyo ntumbira ntitaye kuri wowe yego ntabwo nzi ko icyo mvuze mu cyumvise icyo wanyeretse nkakigenzura nkavuga nti ariko iki uyu muntu anyeretse akatuma ngishikaho ni cyiza icyo gihe rero muririmbyi aravuga ngo uko unyigisha nkwemere burinde buke jya umpa guhora nkwihangiye amaso ntarebye Mukarukundo wankebuye gutya ngo reba hariya narebye nasanze ngomba kuhareba Mukarukundo niba ankebuye gutya ngo ndebeyo wakareba hirya ibyo biramureba twigire kuri Kristo kuko ari we nshuti itaduhana mu byago no mu makuba ndagira ngo dusoze tugira inama abateze amatwi ijambo ry'Imana ibi mbivugiye iki nuko nkuko mwene data avuze mwarimu Betty urukundo ruzakonje ibyo twagombye kubimenya itorero ryacu rya Pentecote ryo mu Rwanda ndibuka ko kugira ngo ryaguke ni urukundo rwarangwaga mu bantu aho twajya guhingira abantu bakaduhemba kuzaza guterana ku cyumweru ukamuhingira tugabarokore twegenda tubonye mu murima w'umuntu tukamubagarira twagira gute ariko akavuga ati ku cyumweru uzaze mu materaniro twagira ngo nagera mu nzu y'Imana ijambo ry'Imana rimufatira yego uwo munsi twamenyaga umuntu winjiye mu rusengero uwo munsi tukumva turanezerewe tukamuhobera tukanezerwa tugasangira kamukaba kandi icyo gihe hariho ubukene budasanzwe ariko hariho urukundo rudasanzwe yego Imana igenda idusezeranya amasezerano ubu twicaye mu bisubizo by'amasezerano twarahoze turi nzahara ukuntu runaka ariko ubu nibwo tumeze duri si umwanzi wantutse ndagira ngo naje kukubwira uwagukomerekeje ariko nanakubwira umurenzi utwomora inguma
za nshuti zacu z'amagara yego mwabanye wabwirije ubutumwa bwiza iki gihe akababona ntacyo uri cyo yego akababona uri nk'akajangwa asunikisha umugeri mu muryango nagira ngo nkubwire uwakomora urwo ruguma kandi abantu benshi barakomeretse hari ikibwiriza nigeze kubwiriza kivuga umunsi w'abantu n'umunsi w'umwami munshotoye kandi ubwo mwatuma ngisubiramo umunsi w'abaturage ni umwe bajya kujugunya Yohana Patmos umunsi w'umwami uhituza ntushobora kuza hatabanje uw'abantu kandi ku munsi w'umwami yagiye mu mwuka atansiyo ku munsi w'abaturage bajugunye Patmos ku munsi w'umwami ajya mu mwuka haleluya nitugaruka tuzareba ndagira ngo dusenge Imana umunsi w'abantu ni wo kukuvaho ariko umunsi w'umwami ni wo kukubwira ngo ndi kumwe nawe baragiye ariko turasigara urumva mwene da urumva pasito urumva muvuga butumwa urumva mwene data wakomerekejwe n'inshuti yawe mwasangiye ku meza matagatifu urumva nagira ngo uretse nabo no mu buzima busanzwe abantu bakomeretsa abandi ariko nagira ngo uhindukirire Kristo nje kukurangira inshuti rutabene nyoko bene so musangiye amaraso yasanganite nje kukurangira inshuti y'amagara itandukanye na za zindi zagushutse zakubeshye wa musore wakuriye amafaranga ngo azagutunga ubwenge bwakaba yarabutwaye nyuma akishakira abandi nje kukurangira inshuti itagutererana wa musore we wiringiye umukobwa arangije ngo babyita ngo nakadobo sinzi icyo bisobanura nje kukwereka inshuti yakomora umutima ikazakuremera ibigukwiye murakoze cyane ndagira ngo dusenge ndagira ngo shimira umuntu wese uzatega amatwi ubutumwa bwiza bunyura kuri uyu murongo w'ivuga butumwa mwarimukazi yafunguye kugira ngo ubutumwa bwiza bwamamazwe natangiye mvuga ko hari abavuga butumwa benshi cyane ari nabo leta irimo kurwanya itorero ryacu aribo ririmo kurwanya murazi ko muri iyi minsi barimo rwose kandi itorero niko rigomba kumera rigomba kureberera abakristo muri rusange abantu bagenda bakavuga ubutumwa ariko butari ubutumwa bwiza buhembura imitima turaje ngo twubake abakristo bamaze kugushwa n'abandi kandi mvuga ngo niba mwarikomeje kuri Kristo mu mukomereho abantu barimo kwanga gutanga icya 10 n'amaturo kandi n'itegeko ry'ubwami turabiha abapasitoro ubundi se mbere wabihagane ni bande Imana yaravuze ngo yaba n'inyama simba ngusabye mwana w'umuntu inzu yanjye ni bimwe ibyo kurya kubera ko iki kintu kizana umuvumo cyangwa kikazana umugisha ajya nkunda kubibwira abantu nushaka umuvumo uzakireka nushaka umugisha uzagitange kandi niwemere uranagikurikirana se urijera cya gerante wacyo Imana hari abo yateguye ibyo turabyemererwa abantu barabyemererwa niko bimeze hari aho Paulo yavuze ngo abandi ko bafite ubwo butware kuri mwe haswe iyo ubwenge butangiye kugwira abantu bagatangira kuzana kubaka ibyo bari barashenye baba bahindutse abanyabinyoma hari inshuti yitwa Kristo iyo wamenye neza ko icyo urimo gukorera Imana ugikorana umwete murakoze cyane murakarama Imana yacu iduhana ndagira ngo mbere yuko dusenga Imana mwarimu Clarisse wagize neza kudutumira kuri murongo mwiza wivuga butumwa wafunguye kugira abantu bajye barya ibyo kurya by'ubugingo hanyuma urabyumva urakoze mwarimu Prudentienne wayoboye irivuga butumwa turimo kuganiriza abatuye isi bose Imana iguhungisha ngira ngo mbwira abaduteze amatwi ahari wenda mwagira ngo iri jambo hari ukuntu abantu baba barigambanye reka da iyo uhaye umushyitsi kaze nawe uricara ugatega amatwi hanyuma ukumva icyo Imana yashyize ku mutima we
rero mwarimu Mukase Prudentienne ndamushimiye. Hanyuma ndagira ngo mvuge ibintu bibiri byonyine tunasoze. Ikintu cya mbere ngiye kuvuga ndagira ngo koko wanyibukije uko twakoreye Imana muri uyu mujyi. Wavuze yuko wari unanutse ku buryo umuyaga waguha lifti. Ngewe ahubwo yahohaga cyane negeraga igiti. Ariko ngiye hakaba harimo ikibazo cy'uko ndwaye igifu. Yesu rero tubwiriza abaduteza amatwi mwese, ndagira ngo mbabwire ko ni Yesu kiza ibyaha ariko ni na Yesu kiza indwara cyane. Ubu tuvugana mfite ibyangombwa marayika yarangendereye, ubwo tuzabaho ubuhamya burambuye. Marayika w'Imana aza mu ishusho y'umuntu wambaye ikanzu y'igitare, hanyuma ampa isezerano ry'uko agihagaze aho ngaho nkize rwose. Ikintu gitangaje, nagiye kwa muganga mbwira umuspecialiste, mubwira uko nari merewe, nivuje nk'urwaye. Yego, nivuje nk'urwaye, mbwira umuspecialiste ukuntu meze. Hanyuma arankonsulta, ancisha no mu cyo bita endoscopy. Arambwira ati madamu, urumva nari umukobwa ariko nagiye ku specialiste naravuga nti reka njye guhinyuza. Kwiyerekwa nagize ari ukuri. Kwiyerekwa nagize kuko byavuye ku Uwiteka Imana. Ariko ngewe ubuhamya bwarivugaga, ibiro byahise byiyongera, ibyo ntaryaga ndabirya kuko yarambwiye ngo uyu munsi ndakubohoye urya ibyo kurya byose. Nuko rero resulta zizari negative, barambwira ati igifu cyawe ni kizima ndetse cyane. Ako rero nkavuze kubera ukuntu wavuze ukuntu hari igihe umuntu asuzugurika ari umuntu wahamagawe n'Imana. By'umwihariko reka nkomeza ababwiriza butumwa kazi dukorana umurimo w'Imana mwese. Birashoboka mwari ko hari abakobwa bahamagawe nyuma yacu bazabona ubutumwa bwiza. Reka tubabwire ngo nibakomere. Ababyeyi na mbere yabo, ababyeyi nabo na mbere yaho ndanabazi, ariko kuko babaga ari bakuru cyane, babaga barageze mu myaka irenze 35 gusubiza hejuru, bikundiraga abashaje rero. Bikundiraga rero none ko ndimo ndi muto muyimpera icyubahiro yasesetsemo. Noneho reka ngere ku cyo nifuza kuvuga. Umunsi umwe, ubwo umunsi w'umwami Imana wansanze ndimo mbwiriza, umuntu umwe yaravuze ati ubutumwa uriya mukobwa afite azapfa tutabwumvise. Abwira abantu mu ADPR yishyikiraga ati umuntu uzajya umutumira ajya ambwira nge nohereze ikinyabiziga kimutware kinamusubize iwabo. Hanyuma barantwaye rero nabwirizaga nishingikirije ameza, nanjye numva ntegereje umunsi wo kuzataha ndo umukobwa. Hanyuma mpageze rero nsanga batoraritse turi abakozi b'Imana babiri. Bado ndamuvuga uyu muntu kuko ndamukunda cyane. Ubundi yo ndimo mbwiriza handi ndamwihorera, ariko uyu munsi ndamuvuga ndanamutaje. Nahahuriye n'umugabo umukozi w'Imana zamani witwa Zigirinshuti Michel. Paso ndagutaje ndanagukunda, ziko nagutumiye niwumva ubutumwa uzahita ubanguka. Noneho tuhageze dusanga natumiwe n'umwarimu, hanyuma Zigirinshuti atumirwa n'umupastori wabo. Hanyuma umwarimu wari uyoboye gahunda aravuga ati mbanze nde. Yaramubwiye mbabwira, twabiganiriye nk'abakozi b'Imana tunishimye duseka, nyuma ikiganiro ivuga butumwa rirangiye. Yaramubwiye ati aka kantu se ngubu kavuga nyuma ya Zigirinshuti kakavuga iti timuhereza umwanya bwa mbere yigisha, hanyuma Zigirinshuti aze gusoza. Narigishije nigishije ijambo ryitwa igihugu gakondo. Dore ibintu byabaye. Ijuru ryarakingutse, muvuga ngo amen. Amen. Ijuru rikingutse, umwuka wera aramanuka. Yahereye kuri uwo mupasori, nge ntarinzi icyo yatekereje n'icyo yavuze. Yari yambaye rinete nk'izo zawe mwari. Yuzuye umwuka wera, rinete zigo hariya. Umugabo yikubita hasi ararira arimyira. Zigirinshuti aba yuzuye umwuka wera mwinshi cyane. Narinzi ko naza kuri cano yanjye nzabimubwira, ariko n'ubundi azaze tujye duha abantu ubuhamya ko Yesu akiza indwara. Zigirinshuti yuzura umwuka, kumva uko buzuye umwuka wera niko marayika yagendereye. Yarimo kumvugisha batazi ko marayika arimo kumvugisha. Donc habaye ibintu n'ubu ntazibagira. Kandi mbabwiza ukuri, ntago nari navuze n'ijwi rirenga cyane, ariko nari nabwirije ijambo ry'Imana, mwuka wera
asohokana nabyo rigira ubasha ku mitima y'abantu aramanuka hanyuma umwuka aramanuka zigira inshuti arita kumara avuga ati hano habaye igitangaza ni iki kibaye aravuga ati ni iki kibaye abantu mwese muneze amatwi dore ntibarebera ba mwarimu ati ni iki kibati hano habaye igitangaza umuntu Imana ikoreye igitangaza navuga ikintu Imana ikoze iyo imbaraga z'Imana zamanutse ibintu byose birikora burya amina haleluya barazita zuzuzanya ko kandi urumva nta muntu narimbwiye ngo nakize ngo marayika arankijije ariko umwuka warahise amwishurira ko ari ikintu kiba amen mwari byinshi hanyuma kasoreze ku rukundo maze Yesu Kristo yabivuzeho yego tugatuma isi imperuka mwese ndabamenyesheje azabaho ibihe birushye rukundo ruzakona n'ubu biturimo ubugome bugwire yego ubugome bugwire kandi si umwanzi wanutse umwanzi tuzi ko abeshejwe no kugira nabi nta nicyo yadukoraho ahubwo wo tubwirizanye ubutumwa bwiza wo dusangira ifunguro ryera wo tubana mu nzu wo tubana mu biro koko nkuko mwarimu bivuze prudentienne ndagira ngo mbabwire ngo Yesu arusha abandi bose kudukunda aba ari we twikomezaho rwose muhumure Yesu n'umuti w'ibikomere Yesu ajya yomora inguma rwose abakomeretse mwese Imana ibomore Imana umugisha mwagana ku musozo reka dusenge gato tusengere imitima myinshi yumvise iri jambo ry'Imana turagushimiye mwami w'ijuru n'isi Imana y'amahoro ishobora byose ijambo ryawe ni rizima rifite imbaraga n'inkota ityaye kandi rirakiza n'ibyo kurya bidutungira ubugingo aka kanya tubonye turagushimiye tusanze uri inshuti iruta izindi zose kandi uruta uko abavandimwe bakundana mwami wanjye Mana nkuru turakwinyize kugira ngo umuntu wese wakomerekejwe n'inshuti na mwene se umwomore inguma kandi ujye upfuka inguma z'imibabaro yacu ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen